ubukangurambaga ku buzima iyo bukozwe ku buryo bwo kwegera abaturage aho batuye butanga umusaruro mu guhindura imyumvire iganisha ku kugira ubuzima bwiza butuma bashobora kugera ku iterambere. Umuryango wa SFH uvuga ko ubukangurambaga bwo kwigisha sosiyete nyarwanda ari uburyo bwo kubungabunga ubuzima bwabo. Nimureke duhanga amaso abaturage dukorera dukemure ikibazo cy'indwara n'ubuzima bubi mu banyarwanda. Mu mahugurwa umuryango wa SFH Rwanda wahaye abayobozi b'amakoperative ndetse na za association zitandukanye agamije kubakangurira kwegera abaturage mu rwego rwo kubigisha guhindura imyumvire yabo iganisha ku iterambere bakirinda indwara z'ibyorezo haba n'umwanda muri rusange. Niba uri ahantu ukaba ukibona hari umwanda kandi uzi ko CBO yawe mu byishinzwe ari ukurwanya umwanda, maze iminsi ngira nkumva ikibazo kivugwa cy'amavunja, ikibazo ibyo ngibyo ahantu ukorera, dukwiye kureba yuko nibura aho ushobora kugera bidahari, kubera yuko birazwi neza yuko imvunja cyangwa se n'umwanda ni imyumvire n'abantu badakora neza cyangwa se batisukura neza, kandi mushobora kubigisha bikagenda neza. Umuyobozi mukuru wa SFH Rwanda Bwana Jana Wandela Manase avuga ko aba bayobozi b'amakoperative n'amasosiyasiyo bafite urugamba rwo kwegera abaturage kugira ngo bahindure imyumvire yabo. Twese ari twe ari namwe dushishikajwe n'ubuzima bwiza bw'abanyarwanda dukorera. Abanyarwanda bafite ubuzima buzira umuze, turabizi ko atari ntego yoroshye. Abitabiriye amahugurwa baturutse mu turere tugera kuri 30 tw'igihugu bavuga ko bigishijwe uburyo bwo kwegera abaturage kugira ngo bafashe guhindura imyumvire yabo. Inyigisho zacu tuzinyuza mu mikino, amakinamico, ikagenda neza tugatumira abaturage, tugatumira ubuyobozi duturanye, abaturage bagatuma bagenda barushaho guhindura imyumvire, barushaho kunywa amazi meza, barushaho kugira imibereho myiza, bakabona udukingirizo hafi kuko nabyo turabicuruza mu gikorwa bita CBD. Ni ibyo ku CBD ni ukugeza izo materiyeri ku baturage tuba duturanye. Ababyeyi tugenda tubigisha duhera muri rusange ku isuku, kuko umubyeyi atagize isuku nta nubwo yagaburira umwana ngo bigire icyo bimumarira. Hanyuma tukamwigisha indyo yuzuye, uko aziyitaho igihe atwite ndetse n'igihe azaba agaburira wa mwana yamaze kubyara. Ariko cyane tukabwira umubyeyi ko agomba igihe yabyaye agomba konsa umwana akazarigeza ku mezi atandatu nta kindi kintu amuhaye. Hanyuma ku mezi atandatu nibwo atangira kumuha ifashabere, aribwo atangira kumuha ya ndyo yuzuye. Hanyuma ikitwereka ko aba baturage hari icyo ko bagenda babyumva. Ese ubukangurambaga bukorwa gute kuri abaturage ku buryo bafasha guhindura imyumvire yabo? Iyo turangije gutanga inyigisho muri twa tugoroba tw'ababyeyi dusubira inyuma tukabasura, kuko tugenda dusura n'urugo ku rugo twigisha ya ndyo yuzuye. Noneho nyuma yaho tukazakora evaluasiyo. Tugiye kuyikora tugenda tubabaza ese bimeze bite, twabigishije se kubaka akarima k'igikoni, icyo gihe tureba niba koko akarima k'igikoni rwa rugo rugafite. Hanyuma tukizera neza ko iyo umubyeyi atweretse ko yabashije guhinga imboga, duhita tubona ko ibyo twigishije hari icyo yabashije kugerageza gukora. Hanyuma tukareba n'isuku muri rusange iri mu rugo ndetse no ku mubiri we, ibyo bikatwereka ko ibyo twigishije rwa rugo cyangwa se muri ka kagoroba k'ababyeyi hari icyo babashije kugera. Babaha inyigisho, babakangurira, babagezaho ibikorwa cyangwa se produit z'ubuzima, harimo supanete, udukingirizo dutandukanye. Bakaba rero baramanutse bakajya mu aho abantu batuye bagahitamo ama CBOs. CBOs ni ukuvuga ngo ni amasosiyasiyo cyangwa amakoperative cyangwa se amakarabu abatuye hafi yaho abaturage bari babazi ibyo bakeneye. Umuyobozi ushinzwe ubukangurambaga muri SFH Rwanda avuga ko bafite uburyo bwo kwegera abaturage binyuze muri aba bayobozi baza association n'amakoperative ariyo byitwa CBO mu magambo ahinnye y'Icyongereza.